Ndizera ko mumeze fresh cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabimenyereye ko tugenda tubazanira abantu b'ibyamamare bagiye batandukanye ubundi tukaganira bakatubwira imigabo n'imigambi ndetse na gahunda bagiye bafitiye abakunzi babo ari nako batumurikira cyangwa batubwira ibihangano bishya bafite cyangwa bagiye bashyira hanze. Uyu munsi nkuko muri kubibona kuri kamera za BTN kumwe n'umutipe nyine wifunga gutyo tu muri kureba jewe muza ari umunyamakuru ariko kuri ubu ngubu ntabwo tugiye kuganira nk'umunyamakuru, tugiye kuganira nk'umuhanzi. Aratubwira nimba itangazamakuru yarishyize hasi ubundi agafata microphone. Reka atangira twibwira ubundi dukomeze tuganira. Hello my baby, it's me. Oh, can you have the time? Oh, one to take my bed. Oh, kongo kunda my bed. Oh, no kongo shaka my bed. Oh, buri munsi joro nama. Yo, Mr. M. Emi karibu cyane kuri BTN. Urakoze cyane kabisa. Hani mu rugo. Hani mu rugo. Ama kuri iminsi. Neza, neza, neza. Fresh, mubibona se? Yeah, man, ndabona ko none bisa neza. Ndabona ibintu by'imyifu. Ni iminsi iri gusatira za noheri. Eh, no kwa iminsi iri gusatira noheri. Ni cyo utabona. Iminsi yakuze. Iminsi yakuze. Kwitaje yakirika. Yeah, no gufeelinga kugira ngo bizageze yo nyine umuntu. Aha bimeze fresh. Ameze neza ni kofi ihagaze neza. Yeah, yeah, mwamwumvise rero bamwita Mr. MM. Yop. Yemera kuri umunyamakuru. Yeah, kuri Victory. Kuri Victory TV. N'ubu ndacyari umunyamakuru. Na n'ubu ndacyari umunyamakuru. Yep. Ndacyari umunyamakuru The Behind Talk Show nago bayicika muri kwa kabiri n'ubundi. Ya none uyu munsi ntago uri hano nk'umunyamakuru. Yep. Uri hano nk'umuhanzi. Ndi nk'umuhanzi mfite indirimbo yanjye nshya bita Two Days. Shouldn't I know this? Shouldn't I know? Oh, how do you find this? How do you find? I know you are my friend. I know you are my friend. Baby, tell me, do you love me? Oh, baby, love me. Wanna know this? Kana nuko nguko today. Ara nari nsikari ibintu byo kuririmba buriya ugire wawe. Nari nsikari ukujya kuri microphone. Oya oya na nagari microphone gusa. Byose nabyo ahubwo natangiye no kuririmba before yuko mba umunyamakuru. Ubu kuririmba nibyo yatangiye mbere. Yep, nibyo natangiye mbere like nari nyiri secondaire bigoranye. And then ndavuga ati reka mbe stoppings ndangije amashuri nibwo nongeye kubura umutwe. Nongeye kubura umutwe. Mbere yuko ariko tujya mu kiganiro byimbitse unatubwira kuri uwo muziki wawe ukuntu ufatanya n'itangazamakuru. Nabonye wifunze ibintu by'ibirombo ukuntu ni iki. Iyo style wambaye uyu munsi yitwa gute? Iyo style se. Se ubundi iyo style. Nakubeshye kubera ko niyambika ngerageza kureba ikintu cyose cyajyana tu areba inkweto, amasokisi, ipantaro, iyi ni bya bibubu bya Kinyafurika, nuko ntambaye nashatse kwambaraho icyayo hejuru, amasokisi ni sky tu urabona ko ni byose bijyanye tu ari agakote ibintu byose bimeze neza. Usanzwe ariko ukunda ibara rya orange? Oya, nje ubundi inkweto ikunda kumpa ibyo ngiye kwambara. Iyo ugiye kwambara ugendera ku ubundi nge ngendera ku nkweto. Ubwo nimba inkweto ari umukara nshobora kwambara ipantaro wenda y'igitare cyangwa iki na hejuru nkarenzaho akantu k'umukara. Yaba umunsi wanjye ukaba abantu muri iyi minsi hari ibintu abastari nyine mukunze cyane byo kwifunga mugahita mutubwira ati mpagaze aya n'aya n'aya ni uko wifunze uyu munsi. Aya nje ntago kubera ko ino minsi tukiri no muri covid n'iki n'iki hariho inzara bedawe ntago ari byiza kuvuga ibi. Nimba wagiriye ubuntu we bwo kubona icyo wambara neza ugasa neza nkanjye ntabwo ari byiza ngo bimurukire rubanda amaso yabo ubwayo abareba ibiciro wambaye ntabwo ari ngombwa uzi ubwe ngo nambaye igice cya miliyoni. Hari n'igihe usanga abo ngabo babivuga batanacyambaye ari nk'ibihumbi veni bambaye ariko ngiye kubera ko ubibona
na mambo kugira ngo nitake kandi rego uyu ni umubiri na mukanya nagenda reka nambare kuko mbikunza ariko nta mambo yo kwimurikira abantu yo kwimurikira abanyarwanda utwo dushenye tubiri wambaye mu ijosi twitwa gute se dore ubundi aka naka kinyarwanda ako naka kinyarwanda ubona naga shining kara shining nyine nuko nagakoresheje ari utuntu twudusaro twa ice ubundi ni inkuru runigi rwa kinyarwanda iyi ngiyi urakabona nagasanzwe nagashini gasanzwe ariko buri kimwe cyose nyine aka ngaka na akaka mu ijosi aka aka na akaka so aka na kisa byose byacyo ibintu byose tu ari umukandara ubujyanye n'aka ko hejuru byose nta kintu kibaho cyo gupfusha ubusa bitoroshye bafite akazi kenshi gutegura biravuna cyane kunagahibishwagara nabyoroshye hanyuma ku mutwe ku mutwe uyu ni umusatsi wanjye n'umusatsi wawe gusa yeah, yuno umusatsi wanjye gusa gusa umaze igihe kingana gute umaze iminsi ariko ntabwo ari myinshi cyane kubera ko ariko uteye ntabwo bingora tu n'ejo wanabona nawufunze ukundi biterwa na style nshaka buri gitondo gahunda se gahunda ni ukugira dread oya nta dread ntabwo nkunda dread njya kubera ari umusatsi wanjye mu gitondo ushobora kuza usanga nawufunze bisanzwe ushobora gusanga na uryamishije bisanzwe biterwa n'icyo mbyukanye tu icyo ubyukanye naho ngiye kandi ntago najya like nko gufata amakuru minisitiri cyangwa nde yampita nyine ngasokoza fresh akaryama neza bigasa fresh ubu ndaha ndi umuhanzi niyo mpamvu ubona wagira ngo ni ikinini niyo mpamvu baje bifuze nk'abahanzi umuziki n'itangazamakuru ubifatanya gute ni ibintu bijyanye kubera ko nk'ikiganiro nkora ni cyo gupushinga impano so ntange ubwo ubwanjye ndipushinga urumva ndipushinga ndetse aho ngaho ntabwo uri ntabwo bizamo byayo ndetse ujya twumva ngo kwikina oya ntako isi ibyo ni ibiki ujya gutera uburezi arabwibanze ngomba kubanza nkikina andeni nanjye nkakina n'abandi nisubungiye nkubeshye ntabwo njya nkunda kubeshya aho kugira ngo nkubeshye nabikubwira ukabinyangira ibyo kandi nawe nzi ko aho uri hose muri serivisi urimo umwana wawe yaje kugusaba azanye n'uw'akana kubanza uwawe andeni undi agakurikiraho niwe kwikina ku ruhande ntacyo bintwaye rwose niyo yararamo mu gitondo kugeza nijoro n'ubundi it's okay ni iyo platform kuko nyifite uruhare reka bamenye ibyanjye by the way ukunda umuziki wanjye kuri Victory TV jyayo rwose urabubona amasaha ushakiye ubundi bigomba kubaho ntabwo nta n'ubwo ari njye tekinisiye ariko arabizi asibye rimwe bya bibi no ku mana ariko ziri kuza twashimye niko bigenda without any cost nta kiguzi kabisa watangiye watubwiye ko watangiye kuririmba mbere yuko winjira mu itangazamakuru banza tubwire urwo rugendo rw'uko ukuntu watangiye kuririmba kwanza ntangira kuririmba natangiye niga mu wa kane primaire mama yaririmbaga muri korali so anandika indirimbo ndumva nk'indirimbo ya mbere niyo wayanditse yanjye iyo ndirimbo yanjye niyo wayanditse ya mbere nayikoze 2015 nari ndi mu wa gatatu secondaire ngira ngo andeni ntago byakunze kuko ntago papa yakunze ko njya mu muziki cyane nkiri ku ishuri kuko nabaga mu burasirazuba n'ubundi ni nayo kavukire aho bita Rwamagana mu kigabiro yapfu none ubwo arambwira ati rero kubanza urangize ishuri ibindi nibwo uzabikomeza ariko ubwo iyo ntara indirimbo zirapureyingwa ku izuba radio nyine intara nabayemo icyamamare like kurusha uko nazana i Kigali iburasirazuba mba ntwika abantu b'iburasirazuba turanabasuhuje cyane kabisa yapu noneho maze gutwikira aho ngaho ariko ubwo mwene umusaza ntiyabishima kiramo pose
nendinga toronko mitanze kwiga ikigali nabwo nayisenze no kuba ikigali bwite mitanje muri IPRS yap mitanura ni kigali ni ga IPRS ndarangiza ngeze mu IPRS biga gice nigagamo construction ya ngeze mu gatandatu nibwo nahuye na famiye nimba nayita famiye ngari bitaga ndese wa Fabrice Foundation ya iramfasha nkora indirimbo y'intwari bahita Gaspar Hero ngira ngo yanampesheje n'ibintu byinshi kuko twaririmbye mu turere dutandukanye kubera iyo ndirimbo hagatonga ariko nyine nari ntararangiza nk'inkuru cya leta nkirangije mita mpura na Mr. Kagame dukora indirimbo bitatega amatwi muri zo zose na ndirimbo nakajyanye radio kuko nari nkirimo ndashaka injyana nzamo mpura na Mr. Kagame akaba hari indirimbo mama yari yaranyandikiye bitatega amatwi ndavuga ati reka dukora indirimbo na Mr. Kagame bihura nuko bari barimo barakora ntiza ya Bruce Melody ni nejo bundi noneho bayikoze biragorana kugira ngo tujye duhura twese same studio yashaka ko tuyikorera kwa Made Beat n'icyo ariho tubirangiriza mbonye bigoranye ko twari twarangije kurikodingira muri ndi studio bitaga BRM agatereka projet ngiye nyirangiza ukwiri n'ubundi wenda si byo bigiye kongezayo mita nyifatanyishyira kuri channel yanjye sinayishyira n'ahantu na hamwe nta handi hantu nigeze nyishyira indirimbo irarangira nyine ijya kuri channel abantu bakambwira ni fresh abakoze subscribe bakambwira ati ni fresh n'iki and then ndavuga ati ndangije ndavuga ati nkeneye kuza mu bintu biri unique byanjye bwite kuko nta muntu tubihuriye so nibwo hari indirimbo nigeze kwandika 2012 yari mu njyana ya trap ariko iri muri crying style trap zo zigiye ziri mu bwoko butandukanye ari nayo bita two days rero nkishyira hanze nkikora ndetse nkikora n'amashusho niyo ndirimbo imaze 2 weeks niyo ndirimbo nshyashya ari nayo narinzanye hano two days yeah. Waturirimbiraho gatoya I think you know my bae oh been wet for long now give me your love give me your time everything you want oh tell me what you say oh is the man or me oh everything you gonna be alright baby not that one left me on right steady to love and a dip it to love give me 2 days with you should I know this is should I know how do you find this how do you find I know you are my friend I know you are my friend baby tell me oh do you love me oh baby love me oh I wanna know this yeah iyi ninde wayiko ni wowe wayiyandikiye ni nje wayiyandikiye of course yeah iyo hanyuma iyo mama wawe yakwandikiye nitega amatwi iri mu njyana gakondo ivuga dore mwana wanjye nge ndimo gusaza ngahigira hino nguhe impanuro tega amatwi oye hey mwana wanje tega amatwi oye umvize impanuro tega amatwi oye utazaba nk'uwabuze umuranga oh tega amatwi oye ubambisi ntakurura oya da nakurura ufashe ifi intajugunya oya da n'umugisha uririye umunsi ugahogora ejo ukabuseka wimugusabiye umunsi ejo ukamusaba ushaka ugende neza isi nta mpongano yayo ni nkuru ndumva bya bintu bitoroshye nawe mukecuru wayanditse ni mami wawe wayanditse nubu aracyakwandikira yarandika ariko kubera ko nahinduye style agakinyandikira cyane kuko nagiye muri style atandikamo ibintu urumva we bintu yandikaga cyane ni ibintu by'umuco ya ibintu nyine
ariko ubundi style y'urubyiruko ariko niyo nchaka style y'abakuru ya bikora cyane yakurikije se ubibereye muri style wagiye style y'urubyiruko ya style y'urubyiruko rero niyo niyicuruza style y'urubyiruko ni nayo numvaga ngiye ndi comfortable nayo kuba nakora kuko ugereranyije like nkaba fair wap tubyibuka kera cyane bakora indirimbo za trap queen iki za indirimbo zakomye hit and then kuba kuno n'umuntu n'umundi nakundaga sometime na kuri Instagram namutagiga ngo tunakambira ati fresh sana nabariri uzi ba fair wap Fetty Wap. W'umunyamerika. Mora chatting. Yap, nariri. Uzi even nkisora n'indirimbo. Ngira ngo niwe muntu aga coming soon wakabonye before. Yap, arambira ngo wallahi yo buru giye gukora ni dope muri uru Rwanda. Fetty Wap. Yap, Fetty Wap mwamenyanye gute. Yap, Fetty Wap nakuze ndu umufana we. None urabona ukuntu ibintu byagendaga bitera imbere imbuga zikaza umujomo umwe arambwira ko si bro ko ari ukuntu ibintu byoroshye si yabaye noya wagiye ufata utuntu uri kuririmba ukamutaginga n'iki ko wamenya wenda yazana tubona kuko nakundaga kuririmba nkawe hari indirimbo ye bitaga Trap Queen akunda nyine gukora utuntu twerekeye muri sounds and then ndamutaginga maybe yeretse nabariri uzaba ati dore umupeti uri gukora utuntu tunutu yap niko nkisora indirimbo ya mbere nataginze uza arambwiye ati boro ni dope kuko turirimba n'ubundi same style yap ya hari ubundi bushuti bwihariye mwaba mufitanye yankeka nta bundi ariko ko biri kose kuko turi mu muziki ubwo burahari ntago ari ibintu byatari kugira ngo wenda abanyarwanda Fetty Wap yarasanzwe yibumvisha asanzwe azi mu Rwanda Fetty Wap Rwanda araruzi of course araruzi kuko niho ndi urumva naruzi ya muzika yawe se adayimenye yo mu Rwanda yaho ntago umuziki wo mu Rwanda ajya gukunda kubumenya cyane ariko kuko namutaginze no mu rurimi rwari icyongereza ya byaroroshye nkeka ko nzongera nkamutaginga mu kinyarwanda cyane ko naramutaginze mu cyongereza wenda ntabashe guhita amenya direct ngo ndi hehe ariko nzongera nta namutaginga no mu kinyarwanda kuko hari izo nteganya zo mu kinyarwanda ya ariko umuziki rusange wo muri Afurika warawuzi umuziki wo muri Afurika arawuzi ya ngo ni Fetty Fetty Wap bamumenye muri Trap Queen ya hanyuma reka twigarukire ku rugendo rwa Mr. Amy watubwiye ukuntu watangiye muzika itangazamakuru ryo ryaje gute ya itangazamakuru rero byatangiye ubundi nkora ikinyamakuru cyanjye kiri Privé bita Kigali Source News so don't know ahagana ni muri no mwaka ubundi ntangiye nitangaza umukuru ndabyibuka nibwo nagiye nari numwubatsi mu bintu bya corona ikinyamakuru kirafelinga mukuntu abakozi baho baragenda kuba ko nta bushobozi bwo kubahimba bwari bukiboneka andenda avuga ati reka ngiyewe nimure ibyo nakoreraga hano kuri Kigali Source cyake official TV injyo nibwo nagiye kuri Victory TV kiganiro kiri na private nagaruko nanditse ibaruwa ngo ngende na depose ya kuko n'ubundi nibyo niga n'undi kaminuza ibintu byita niga muri tumeti ndakiga kaminuza wiga hehe IPRS n'ubundi n'ubundi asubiye muri IPRS yep niga mu maritimedi ndabaga gato kugira ngo mbe mpfu ubusa rekanye ngende mbe ntanga umusanzu ku rubyiruko cyane ikiganiro bita The Behind Talk Show ikorana n'umunyamakuru wari uriyo n'ubundi bita Ismail Papi Muhinda niwe dukorana n'ubundi ya urumva nta mwaka uramara oya nta mwaka ndamara mu itangazo makuru mu muziki ho umaze igihe kinini nta usibye ko icyo maze cyo nago njye nkibara kubera ko byose nyine nabikoraga nko gutestinga nitsimba mu rugo ntago njya mbimara ubundi umuziki mara mbara ko ntaramara amezi taramaramo amezi kuko iyi niyo ndirimbo ya mbere nsohoye nkajya kuri radio no ku mateleviziyo hey, two days yeah two days like amateleviziyo nagiyeho family TV
za Victory ni nyinshi maze kugeraho nyinshi. Okay. Ya nduva uri kugenda ubizamo yep. neza cyane. Hanyuma nyuma banze tubwire kubifatanya nakubaje ikintu bihuza. Ntabwo urumva umuziki itangaza umunyamuziki itangaza makuru n'umunyeshuri. Yep. Byose bihuza gute rero. Ya cyambere mfite management. Yo ngisoriye 2 days coming soon ya yisima management bayita Treasure Entertainment. Treasure ni cyashye like big boss bamwita aba muri America akagira n'umwa sister ubina bita Treasor njya nyine barahuza ndeni ibintu tukabikora neza kandi ndanabemera cyane ko babigendamo. Ubwo ni label? Ni label n'ubundi, it's a label. Ubwo yitwa Treasure Entertainment. Entertainment. Yeah, muraza kuyimenya cyane vuba. Okay, irimo abahe bahandi, irimo abandi bahandi. Oya, ni njye witangiranye nayo, ariko hariho abandi benshi banyereka list mu kwa 12 agomba kuba barimo na batatu. Bamazina akomeye cyane nabo. Ni nabo bagufashije kujya gukora video yindi. Oya, iyi nyine urumva iyi niyitumye bamenya ngiye iyi narikokoye ni ku giti cyanjye abareba amashusho ari ubwa yabone video iri standard imeze neza. Ya. Hanyuma rero warukiri kutubwira ukuntu ubifatanya. Ya kubifatanya rero ubwo urumva rebo ica hangaha. Nanjye nkaca mu kubera ko ubu tutakiniga nyine amashuri yasa nk'ahagaze tutaratangira ubundi ariko kaminuza za kaminuza zemerewe gutanga iyo ntago turatangira twebwe harimo hariga mu wa gatatu kandi ndi mu wa kabiri. Okay. And then ubwo ngubwo iyo mvuye kuri TV urumva biroroshye nimba nkora iminsi ibiri iyindi yose mba ndi muri wa muziki like nk'ubu mba njanga mvuye no mu kazi. Ya biba byoroshye nyine nta nukwigomwa ikintu cyose ntago ntago wagininga ntacyo waruzinze of course. Hanyuma Emmy ubu mu muziki wo mu Rwanda usa nkuzana injyana itamenyerewe nshyashya by the way official trap in style iyi ni trap ya nyayo ariko iri muri crying style no kuvuga ngo crying style yeah like nkakuno ba fill up baririmba. Yeah, niyo nje ubundi niyo trap. Niyo trap. Iriya indi sisanzwe twari tumenyereye. Ara ya Madrid hari zaba Betray. Yeah, Betray ni umuraperi mwiza cyane. Ako naga ari umutraperi nicyo navugaho. Yeah, azi kurapa fresh muri beat za trap. Wumva ko binayiye amatwi. Ni umuraperi mwiza. Afite nahageje umuziki we. Ya Bushari nawe ajya akora trap kavangamo no kurapa. Yari kongiye ni trap of course. Iri full and then ukongeraho na tamu yo kurira. Tamu yo kurira. Yep. Niho bitandukanira. Niho bitandukanira na trap nyine zisanzwe. Kuki hazamo iyo tamu yo kurira? Yeah, like nimba ujye wumva ndimo ndaririmba uba wumva harimo akantu ko kwiriza. Tonight I wanna see your body moving. Now I wanna see your body shaking. I hold that little body speaks to me back. Little body speaks to me back. Oh, tonight I wanna see you baby moving. Tonight I wanna see you baby shaking. Ukuleva nuku seka nibyo binyica ukuvuga nuku jenda nibyo binsaza leka leka nanje nagutsa nubwana kurura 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 ndakurinda kurira ganirira ganirisa mazumu ibintu nk'ibyo. Yeah, ubona bitazakugora cyane kugira ngo uyimenyekane injyana yawe imenyekane cyangwa ifate. Yeah, kugira bitewe n'ukuntu rero ikunzwe by the buri TV yose ndi kujya cyangwa radio ambwira ati bro uzanye trap nyine like bari bashaka trap ntabwo bakeneye kurapa bashaka trap of course kuko bari bahari n'abaraperi. Yeah, so I do trap ntabwo njye ndapfa nda trapping. Ura trapping? Yep. Kanumba. Harimo confusion like umutraperi ashobora no kuririmba ashobora kuba umuntu mu vocalist ukomeye nk'uko ujya wumva ba Dris World bari naririmbaga so nyine ashobora kuba umuririmbyi
Niki kikwemeza ko iyi njyana uzanye ikunzwe? Injyana ikinyemeza aho ngeze hose kuri TV. Abahamagara bose bahita bavuga ko nako nawe uraza kubibona. Baravuga ati uzanye trap bro, urarenze. Yep. No kuri cano iyo bagiye baradinyereka like arabagenda bakandika ngo bro wagira ngo uri murumuna wa Feri wapfa, wagira ngo uvukana na bariri uzi, uvukana na ba Young Tag. Urumva nyine ntago bari kungereranya na ba Migos, kubera ko nago turemba same shit. Ntago bangereranya na ba Bushari, ntago nyine bari ku yindi level. Bivuze ngo hari level runaka bashaka kunkiraho, atari level ikiri hasi, hari indi level bari kungereranya na Yukazi. Ari nacyo kintu kinezeza. Kugeza ubu indirimbo yawe imaze kugera views zingana? Simperukaho, ariko iyo yari imaze 1 week itangiranye canari zero, ndumva yari imaze kugera muri 600,000, 700,000 kandi ni zero, yari cano zero. Ibihumbi cyangwa? Oya, ntabwo ari ibihumbi, by the way ndacyari gutangira, ndumva naho ngaho ndakeka, kuko ni cano itaramenyekana. Abari kuza nabo ndi kugera kuri televiziyo, ni cano ntangiye zero. Ni Mr. Emmy, nawe wagenda ugakora subscribe, like and share, comment biba bikenewe, and then nyine injyana ikagenda imenyekana. Izo ndirimbo ari indirimbo watubwiye washyize kuri cano, iyo wayishyize kuri he cano? Izo cano zone ni abantu nagiye nzihera bakiyaprodingira, kuko nari ndi kwitestinga, by the way. Nakubwiye ko ari bwo natestingaga, hari iyo bita Tega Amatwi bayisanga, ndumva kuri New Light Film. Uza superhero waisa hari ndi cano, nta nimwe muri izo iri kuri cano yanjye. Yawe iri yanjye imwe. Two days. Yep. Okay. Hanyuma rero abanyarwanda by'abakunzi ba muzika bitega iki kuri Mr. Yeah, bitega tonight. Iyo na nundi narimba hayo makapera. So hari ndi korabo nanone ngiye kuzana yo muri South Africa, y'umuhanzi wo muri South Africa. Nashatse guhita mvuga izina ku kanya. Ya mbega mu kwa mbere cyangwa muri izi mpera z'uku kwezi kwa 12. Witege video ikaze. N'umuntu ukaze kandi. Urumva iyi style, ukuntu waririmbye. Indirimbo zose waturirimbiye wumva zimeze kimwe. Ziri kugenda kimwe. Zisa. Yep. Ibi ntabwo bizarambira amatwi y'abantu. Oya, ntabwo bizarambira kuko uko nyitangiye. Uko ntangiye igitero cya mbere, siko mba ndirimba icya kabiri, siko nza ndirimba n'icya gatatu. Ndagira ngo wenda muri 2 days urumva ukuntu natangiye icya mbere, mvuga ngo hello my baby it's me, oh can you have that I wanted to tell you my baby, oh uko ngo ukunda my baby, oh nuko ngo ushaka my baby, oh buri munsi joro n'amanywa muratsabi yaguhanze umugisha, oh baby tulambane, oh kadusazane, I say to love you baby, oh praise God say to love me too, oh everything is gonna be alright, baby me know that when I left and right, I said to love and I did it to lie, give me 2 days with you, say I love you, oh make a love all night, oh play a game like it, oh wanna test your love. Icyo ni igitero cya mbere. And then icya kabiri nza mvuga ngo I think you know my babe, oh been wait for long, oh now give me your love, give me your love, give me your time, everything you want, oh tell me what you say, oh is it man or me, oh everything is gonna be alright, baby. Urumva ko bitandukanye. Ariko biratandukanye gusa ndi kumva hari ukuntu byenda. Nyine byenda gusa kubera ko ari tozi imwe, ariko hari naho ngera like ha ndi nkubwira ngo ya everything you want baby, I think you know not how bitch na ha kiss me na touch me na Help me now. Nyine utuntu harimo utuntu twinshi dutandukanye. Icyo yabwira bo bagiye bo bayirebe, yaba arayinjoyinga ino. Hanyuma rero abakunzi ba muzika bitega iki kuri iyo? Icyo bitega ni indirimbo nshyashya, gukora cyane of course, ya no kubagezaho ibyo bakunda, by the way ntabwo nzabaho ikintu badakunze. Niko bimeze, ni ukubaha ibyo bakunze, ibyo bakunda. Niba ari ukubyina bakunze, nzabikora. Nabyo urabishobora? Iya, no kubyina nabyo ndabishobora. Uri umubyina? Ibyo ntabwo nigeze mbibyinaho cyane, ariko nyine ndagerageza, ndabizi.
Okay. Yeah, hanyuma rero tubwire future project zawe. Yeah, future project. Muni target ya mbere nge ndakora ngina ngo nzaje beat. Nzaje BET. Uzaje BET. BET award nange nzabe numwe. Icyo kintu nabwira abanyarwanda. Bitubwire neza. Ukuntu bivuze hari umuntu ushaka ko batabyumvise. Yeah, BET mu muziki ni. Ntagari yo gutwara Salax. Hagari yo gutwara nako guma n'ikibaho nta nubwo ari yo gutwara ndi marushanwa runaka tagiti yanjye ni ukuba nomine muri BET Award nka ryarugo ubiteganya nko mu myaka ingahe ni ukubanga ndakora indirimbo collabo ebyiri muri South Africa ndashaka collabo ebyiri muri America urumva at least management yanjye nayo nibimfashamo like 3 nzaba ndi kuvuga ati for now no naba ndi na ready urumva bo nibabibona ko mbikwiye bazabikora nawe ibikorwa uzabona bizatuma uvuga ati no muntu ya nago yabeshyaga by the collabo ebyiri muri South Africa uteganya urazikorana n'abandi collabo ebyiri ruse ntago ari byiza bita na ya buri ya ugomba no kubwira n'abantu batera amatsiko icyo navugaho hariyo mu Burundi ubuse ntago ari byiza kuvuga umwartist waho ya like ushobora kuvuga iyo munsi kuko ntago turari ariho muri bangahe bahitinga mu Burundi ya cyonzi cyari mu bantu babiri urumva of course iyo uri gushaka kwagura ikintu ntago ujye muri ba bantu bumva nabo bivunanye ari mu Burundi and then nzajya Uganda ubwo urumva proje ya mbere yo mu Burundi n'uyumva of course after 2 months uzayitubona indi collabo yo muri Uganda uwo muzakora ni Bugande we ari ku ruhe rwe nanjye nakubwiye ntago njya muri ba bantu bari gushakisha hirya no hino of course njya muri ba bantu bashobora kunzamura ku rundi rwego and then ubwo aho ngaho nzaba mpagaritse kuko ntago njya mbeshya ntago nakubwira ngo Tanzania ngo mfiteyo Diamond Nigeria mfiteyo wapi abunzi tuzakorana bari muri ibyo bihugu hanyuma muri Amerika ho nanamuvuga uko biri kose if chance zizaba ni lili uzi niwe nyine navuga ati anytime byakunda ya feriwa bigeze mu biganiro ya ni ukuvuga ngo ntago ibintu by'ibiganiro byo kuvuga ngo dukore indirimbo birajyaho ariko iyo umuntu atangiye kumva ko ikintu cyawe ari dope ya anytime wambwira ati by the way dukora akana kanaka ya ntago nakunze kubimubwiraho kubera ko hari igihe no mu mufuka biba bitaramera neza ariko of course kuko mfite na management and then ikaba nayo iri naho ngaho ya bizoroha ino kuko umunsi ku munsi turavugana nari ubwo muri Amerika watubwiye byinshi nakubwiye ebyiri ya ni collabo nyundi ubwo ni uwa mbere ni riri uzi muri Amerika nta nubwo natinye kumuvuga kuko we baza ya ntabwo natinye kubivuga yes riri uzi nande undi riri uzi harimo hagafero wapu yataye hiti niwe muntu tuvugana nawe urebye uko biri kose azangeza ku wundi muntu ntaramenya nawe ariko ndateganya ebyiri naho urateganya ebyiri and then nkeka ko bizabibaye wenda enough yo kuba nakereka abantu ati ese najya muri BET cyangwa ntabwo nza kuko zizari project is really strong enough. Ya urabona hari abahanzi bano mu Rwanda bakunze kujya bakora amakolabo wenda n'abandi bari international gutyo ariko ibi nibagire success cyangwa ntizibagezeyo wowe urumva ni iki wishingikiriza icya mbere ni investment sibyo umuziki ni ukuinvesting ntago nimba nkeneye gukinwa ku rwego rwa East Africa nta mukuru wanjye mfiteyo wenda nk'uko mu Rwanda abantu bose turi bakuru bacu na barumuna bacu like nk'uko wampaye serivisi ntago rero muri East Africa umuziki cyangwa muri Afurika no ku isi hose hari uguseka ngo ni ubushuti you have to pay kugira ngo ubone iyo service so management yanjye nayo irabizi nimba nihaye intego investment nyine nibo bagomba kuinvestinga
Yup. Bari tayari? Bari tayari, of course. Ufitanye amasezerano y'igihe kingana gute? Ni kirekire, ni imyaka itanu. Imyaka itanu? Ubu mu myaka itanu, itatu muri yo. Oya, uko biri kose. Ubundi ugeze muri BT. Guhera mu kwa cumi, mu kwa mbere. Korabo ya mbere irahitiza n'amashusho. Hagatangiye kubaho indirimbo yanjye njyenyine bita Tonight nayo nyuma y'iyingiyi. Mu kwa mbere ahita haza korabo y'umurundi. Ariko umurundi si Big Fizzo buriya. Oya, ntabwo ari byiza ko. Cyangwa ni Sat. Hashobora kuba ari Big Fizzo, hashobora kuba ari Sat B. Yap, ari kumwe muri abo nyine. We ariko mwarangije. Ya we turavugana umunsi ku munsi. Ndetse na n'icyumweru gitadushobora kuri codinga. Eh. Yabigenze neza. Sano ufite gahunda. Yap, gahunda yirati. Gahunda management ya. Ariko nibitabanga bya bindi, nibitabanga bya bindi. Oya, aho kuri microphone. No, ntago, ntago wakikina no mu bintu abantu bazabona. Ya kuvuga ni kimwe. Ya no gukora. No gukora bikabije. Of course. Kandi undi abantu bajya bavuga ngo nta rurimi ni inyama yigenga umuntu yubaka itangazo. Impamvu ari inyama yigenga none si kuki ntakubwiye ngo nsaba gukorana indirimbo na Lil Wayne niwe muhanzi nakuze numva ariko ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kuvugana nawe, ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kuvugana na Eastwood, ntabwo nigeze. Iyo generation yose narayikunze ariko new generation iyo hajemo umuntu runaka ushobora kuvugana nawe nabyo bitari cyane ariko ushobora kuma amatwi nibura. Yapfa ntabwo ari ukwifuza, ntabwo ari ukugira iki. Like sometimes we have dreams. Indirimbo zawe ni iyihe televiziyo iri international izikina? Mu Rwanda cyangwa international? International. Yapfa nawe nta ndirimbo yanjye irajya kuri televiziyo iri international kubera ko yari iri ku giti cyanjye. Iriya ndirimbo ni njye uyimanajingaho njyenyine kuko management ntabwo nashatse kuyimfashaho, niyo yamenyeyeho. Ariko izindi zose nakubwiye ko umuziki ni ukuinvestinga. Izindi zose I hope ko bizakunda. Ntabwo irajya international ariko nayibonye ubwo bushobozi ngira ngo ni indirimbo ya kompeta bikaze. Ubwo bushobozi bubura rero ni iki? Ya ubwo bushobozi kuko njye ntekereza ko bagusaba amafaranga kugira ngo bagukine kuri Trace. Ya of course. Ano reka nkubwire icya mbere ni uko ufite connection. Nta connection rero mfite, ntabwo njya nkunda kubeshya ngo mvuge ngo mfiteyo ngo connection y'umunyamakuru runa. Nta connection mfite, even Uganda, even Tanzania, even nta nyine nta munyamakuru navuga ngo mwaye ikintu cyanjye. Ariko kubera ko aribwo nkiza me nta n'ukwezi kurashira injemo ndakeka bigomba gukunda kuko ni indirimbo. Bado iri international, ntabwo nyivuga ko iri kuri level yo mu Rwanda gusa, iri international. Yakozwe na nde video? Ya video yakozwe na ni Aizo Company, irimo Berry the film niwe wayishutinze ariko company ni ya Aizo. Aizo audio yakozwe Mantra made muri Volt Music. Muri Volt Music ni abantu bashya bose. Injyana ni nshyashya, style ni nshyashya, n'abayikozemo bose ni na swaga mubona ni nshyashya. Ya turi kugana ku musozo. Mu Rwanda ninde muhanzi ukwemeza? Mu Rwanda of course, kubera ko nkimenya ko ngiye ibintu bishobora gukunda bya style ziri international, natangiye kuzimenyera kuri bano bahungu ba Kenya Trap. Njyane ubwo urumva ni nabo ndanabakunda, simvuze ngo ndabafana ariko ndabivuze ntacyo byaba bitwaye. Bakora ibintu byiza, n'abaraperi beza nyine tu bararapa nkumva ni ibintu byiza. Nanjye byahise binatuma mvuga ati injyana uzi ko birya gukora cyane bishobora gutuma injyana runaka ikundwa. Yeah, that's why Betray, Bushar, Nasrim ni abantu nyine babikora, n'abaraperi beza cyane. N'abaraperi beza cyane ariko batari ntabwo ari abatraperi, nta nonsense nkubeshye, nabo uzayibabaze ni abaraperi beza. Bayda ni abatraperi. Umutraperi mwiza kuri wowe se ubuninde? Hano ntabwo ndamumenya, hano ntabwo ndamenya umutraperi kuko ntabwo ndumva trap iri full. Numva nyine trap beat abarimo bose nkumva bari kurapa. Ntabwo nyine ndumva umuntu utrapinga muri nuza, ariko ngeze kumva ndumva hari indirimbo yigeze kumva nabo barahari ariko ntabwo ndabamenya.
ya nkuko of course nangi ubu ngubu hari ubutaramenya ariko nkeka ko no mu Rwanda bishobora kuba bahari nako kugeza ubu mu butuzi nta muntu trapping na barapeli ahubwo bakorera muri beat za trap kumva ni fre nicyo gitu bavuga ko nyine ni ibintu byiza cyane baranabishoboye bye na barapeli nyine baje gususurutsa abantu mu njyana ziri hit yep Ako batara batrap. Na oya trap rega, iravuna bro, tujye nagara gupfa gukora trap. Ya unababajije uzabaze ngo 2012 mwakoraga iki? Barabara pero, fisho. Yop. Ndumva bikaze. Sasa reka tugere ku musozo. Ndisinjye nkunda kurangiza ntashimiye. Lakini nze Imana Ivani simbura gushimira. No munyamakuru abanyamakuru bo kwisi ba MC Bugiye ba Bianca simbura gushimira n'abatekinisiye baho ba Frank njyano nyine imbanzi bari honest ntago njya ntinye kubivuga ya simbura gwe ba Irene muri ndahabi ba Yago n'abantu nyine ubona ko bari kurwana n'impano kuruta gushyira mu mufuka urumva ko bari kurwana n'impano nabandi benshi barahari ntago na listinga ngo mbavuge ba Mustino ba ni benshi barwana n'impano kurusha urwana gushyira mu mufuka ari nacyo kintu nshimira abantu bose na BTN ndabizi ko ariko bimeze ya impano muzizamura umunsi ku munsi Ya nicyo navuga abo bantu nyine nibo umuntu buri munsi abanyamakuru bose bumvise navuze Ya dusoza rero niki umva ufite ku mutima abwira abakunzi ba BTN Ya abakunzi ba BTN nabwira ati mugumye kuri no channel kuko ni channel nziza ibagezaho amakuru meza impande zose of course nange iyo ndi mu rugo nkunda kuri ya BTN amakuru yayo Yap, ifite abanyamakuru beza b'umwuga tari babanduza n'utuntu n'urubyiruko nyine n'abahanzi bakizamuka muzana indirimbo zira playing ba ikindi abakunzi ba BTN babe n'abakunzi banje by the way ni Mr. Emmy kuri YouTube channel na Emmy Mr. kuri Instagram ushobora kunsura n'ibindi byose nabaye ufite n'impano nanjye umvise ko ndi umunyamakuru nanjye wananyandikira ngo bigakunda nta kibazo aha aho ni sawa cyane ubwo emi wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu yap nawe mwakoze cyane bityo ubutaha nyine n'ubusore iyo ndirimbo cyashya iyo yaha ni mu rugo tugereho ubundi turebe dutegereze turebe ko iyo BET na oya BET izamanuka i Kigali pa ni kuno ni vuba oya ni vuba by the way bizakuna ese nimba ba The Ben baraciye inzira nyinshi rigu turazwi igihugu cyacu hari abantu bazamuye amabendera mu bahanzi ba The Ben ba Medi ni benshi byataye urumva rero natwe tugiye gushyira akacu nawe mugiye gushyiraho akacu mwakoze cyane mwese abadukurikiye reka nkwibutse gukora subscribe kuri YouTube channel yo BTN TV Rwanda ushobora kujya kuri Instagram kandikaho BTN TV 250 ndetse no kuri Facebook kandika BTN TV Rwanda aho se tuba tuhakobereye ahandi ushobora kujya kuri Instagram yanjye nitwa Iva Etier ubundi nanjye ukajya unkurikira ukamenya utuntu twinshi n'amakuru menshi agiye atandukanye tugenda tubagezaho nk'uko twari turi kumwe n'umutumirwa nawe ni Emmy ni kuri Instagram ni Emmy Mister ubundi naho ugakora follow ukajya ubasha kumenya updates amakuru ye uko byifasha abantu bakunda gukora bitiranya ama account y'abandi account yawe ni iki kigaragaza ni ifoto yanjye uhita ubona ifoto yanjye na ya cover y'indirimbo yanjye bita Dig Down Deep n'abantu bangahe n'abantu nago nibuka abantu simperukaho ariko ikigeraho nzi ko ari ntarafuro ndumva nta muntu ndafurowinga uko biri kose ya kuko ntago ndayikoresha cyane nyifunguye nkisohora indirimbo nayo ndumva ukiyibwirwaho niyo kaviriho mwakoze cyane mwese ubundi ibiganiro nk'ibi ni akagaruka cao